nkoresha smart nkunganire nkoresheje telefone yanjye nguri fumbire nshira mu mirima yanjye. Ndi intore mu ikoranabuhanga, ikoranabuhanga riramfasha cyane. Hari ibitabo bimwe na bimwe njyageza gusoma nkajya ku mbuga nkoranyambaga nkoresheje murandasi. Ndi intore mu ikoranabuhanga, ngura umuriro nkoresheje telefone yanjye, nishyurira umwana nkoresheje telefone yanjye ntavuye mu rugo. Ndi intore mu ikoranabuhanga kuko njya nifashisha ikoranabuhanga ntegura amasomo y'abanyeshuri. Ibyo bidufasha gutanga note kandi ziringaniye. Ndi intore mu ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga rimfasha ibintu byinshi mu bijyanye n'ibyo nkora by'ubucuruzi. Nk'iyo umukiriya aje akaba yagura akoresheje yishyuye kuri Momo Pay. Guverinoma y'u Rwanda yatangije gahunda yo kuzamura ubumenyi mu ikoranabuhanga binyuze mu gukwirakwiza no korohereza abaturage kubona serivisi kuri murandasi bakoresheje ibikoresho by'ikoranabuhanga biboneka mu ngo no mu miryango yabo. Iyi gahunda izafasha mu kunoza imitangire ya serivisi, kuzamura imibereho myiza y'abaturage ndetse n'umusaruro batanga. Gahunda y'intore mu ikoranabuhanga iyobowe na Minisiteri y'ikoranabuhanga no guhanga udushya ku bufatanye n'umushinga wa GIZ biciye ku rubuga rwa Atingi. Igamije kwigisha buri muturage uri hejuru y'imyaka 15 y'ubukure kwishakira serivisi zaba iza Leta cyangwa iz'abikorera, biciye mu mahugurwa atangwa n'intore mu ikoranabuhanga mu duce twose two mu gihugu. Kuba intore mu ikoranabuhanga bimfasha kugura ifumbire shira mu mirima yanjye. Kuba intore mu ikoranabuhanga binyorohereza imyigire yanjye. Kuba intore mu ikoranabuhanga bimfasha kwita ku muryango wanjye aho ndi hose. Kuba intore mu ikoranabuhanga bimfasha kugera ku banyeshuri banjye icyarimwe kandi aho bari hose. Kuba intore mu ikoranabuhanga bimfasha kwishyurwa no kwishyura mu buryo bwihuse. Ndi intore mu ikoranabuhanga. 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 Ndi intore mu ikoranabuhanga.